Biri mata 1994 nibyo inkuru mbi yakwirakwiye ku mwamikazi wa nyuma w'u Rwanda Rosalie Gicanda yishwe n'ingabo za leta yakoraga genocide azizwa ko ari umututsi kazi. Gicanda yashakanye n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa Charles Léon Pierre tariki ya 13 Mutarama 1942 yabayeho nabi asuzugurwa nyuma y'urupfu rw'umwami Rudahigwa ubwo yatangiraga ibujumbura ku buryo bw'amayobera tariki ya 25 Nyakanga 1959. Nyuma yo gutanga k'umugabo we byajyanye n'ihurura ry'abarwaniraga Repubulika ariko barushaho guteja agaciro ingoma ya cyami n'ibimenyetso byayo. Mu 1961 Perezida Kayibanda Gregoire yirukanye mu Rukari umwamikazi Gicanda. Yaje gutura mu mujyi wa Butare mu karere ka Huye ari naho abahoze ari abasirikare ba Habyarimana hamwe n'interahamwe bamusanze bakamwica ku wa 20 Mata 1994. Muri Repubulika ya mbere n'iya kabiri umwamikazi Gicanda nubwo yari mu gihugu yabayeho nta gaciro afite nk'uwahoze mu buyobozi bukuru bw'igihugu. Gicanda wari umuyoboke ukomeye wa Kiliziya Gatolika yabayeho mu buzima bworoheje mu mujyi wa Huye abana n'umubyeyi we ndetse n'abandi bagore bake bamufashaga mu mirimo itandukanye. Ubwo genocide yatangiraga umwamikazi Gicanda yagiye yishingikiriza Jean Baptiste Habyarimana wari prefe wa Butare warwanyije cyane umugambi wo gutsemba Abatutsi. Tariki ya 17 Mata prefe Habyarimana yatawe muri yombi nyuma za kwicwa. Umwamikazi Rosalie Gicanda yatangiye guterwa ubwoba ko nawe agiye kwicwa n'umuryango we. Raporo ya Human Rights Watch yasohotse mu 1999 ivuga ko umwamikazi Gicanda wari ufite imyaka 66 yasabye Joseph Kanyabashi wari burugumesitiri wa komine Ngomi Butare kumurinda undi nawe arabyanga. Tariki ya 20 Mata ahagana 5 PM abasirikare bayobowe na Lieutenant Pierre Bizimana binjiye mu rugo rw'umwamikazi Gicanda ku mabwiriza yari yatanzwe na Kapiteni Ildefonse Nizeyimana wari umuyobozi ushinzwe ubutasi n'ibikorwa mu ishuri rikuru rya gisirikare ESO ubwo genocide yakorwaga. Abo basirikare bamaze kwinjira mu rugo rw'umwamikazi baramufashe we n'abandi bagore 6 babanaga barabatwara. Muri urwo rugo hasigaye umubyeyi wa Gicanda wari ufite imyaka 80 n'undi mukobwa wo kumwitaho. Abasirikare bafashe Gicanda nabo bari bafatanywe babajyana inyuma y'inzu y'ingoro ndangamurage y'u Rwanda barabarasa barapfa. Ku gicamunsi abasirikare bagarutse mu rugo rwa Gicanda gusahura, hashize iminsi baragaruka bica n'umubyeyi we. Niba warashinze urugo ukabumaza amezi arenga 6 udasama kubera impamvu zitandukanye wishakira igisubizo ahandi, gana ikigo Ireme ry'Ibimera Bivanze. Tugufitiye furaha ya familia, ibyishimo by'umuryango bisendere. Ugira imihango idakama ihindagurika iryana cyane, hari igisubizo. Abafite infegisiyo baba bagabo cyangwa abagore, kwishimagura ku gitsina ndetse we n'ibindi nk'ibyo birakira. Ubu birashoboka ko wazengerejwe n'inzoka zo mu nda nka askarisi, tenia, amibe yamaze kugera ku cyiciro cya 3 bigutera kurwara imoloyide. Igisubizo ntikiri kure yawe. Wowe wabaswe n'ibiyobyabwenge nk'inzoga, itabi cyangwa urumogi, ahangaha urafashwa. Nibikiri banga nanone ko amavuta Natural Cream Oil yayandakisha ariko atangiza uruhu akomeje gufasha benshi gutandukana n'indwara z'uruhu. Mugabo witerwa ipfunwe n'ingano y'igitsina gito n'ingaruka zose zijyanye no kwikindisha, tambuka tuguhe Kidume Power, amavuta agufasha gutandukana n'icyo kibazo. Wowe wiyiziho kurangiza vuba, gucikiriza intanga z'amazi, hari igisubizo. Duhamagara cyangwa utwandikire kuri 0780436174 cyangwa 0720736174 na 0780866744. Raporo ya Human Rights Watch ivuga ko hari umupadiri wasabye ko umubiri wa Gicanda washyingurwa mu cyubahiro. Urugumesitiri Kanyabashi yohereza abagororwa bo kujya kuwuzana bawushyingura hafi y'urugo rwe. Umwe mu baganiriye n'umukobwa wabashije kurokoka witaga ku mubyeyi wa Gicanda ngo yamubwiye ko mbere y'uko Gicanda nabo bari kumwe bicwa babanje kuvuga isengesho bishyira mu maboko y'Imana. Muri 2012 urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda rwakatiye Kapiteni Ildefonse Nizeyimana igifungo cya burundu ashinjwa kwica umwamikazi Gicanda n'abandi Batutsi muri genocide yakorewe Abatutsi. Nizeyimana yari yarafatiwe muri Uganda mu 2009. Ababanye n'abazi neza umwamikazi Gicanda bavuga ko yari umubyeyi wicishaga bugufi kandi agakunda abantu bose atarobanuye. Mu buhamya Perezida Paul Kagame yatanze mu 2017 avuga ku mateka y'ubuto bwe kuva afite imyaka 4 y'amavuko ubwo yatangiraga ubuzima bw'ubuhunzi
yashimiye na Gicanda nk'umwe mu bamufashije akabasha kurokoka. Ubwo buhamya bugaragara muri nimero y'ibihumbi 2444 y'ikinyamakuru Jeune Afrique yasohotse kuwa 11/17/2017. Iyi yiswe amabanga y'ubuto bw'abakuru b'ibihugu barimo Perezida Paul Kagame, Ali Bongo Ondimba, Umwami Mohamed wa gatandatu wa Maroc na Alpha Conde. Perezida Kagame yasobanuye ko mu 1961 mbere gato y'uko u Rwanda rubona ubwigenge, ubwo yari afite imyaka 4, abahutu bari batuye ku musozi wa Tambwe bashyigikiwe n'ubuyobozi, bigabije aho umuryango we wari utuye batwika inzu zaho ndetse bagirira n'abo Abatutsi. Icyo gihe umubyeyi we yatangiye kumutegura ngo bahunge. Hahise haza imodoka, umushoferi wayo ashyikiriza umubyeyi wa Perezida Kagame ibaruwa ivuga ko atumwe n'umwamikazi Gicanda wari utuye Nyanza mu rugendo rw'iminota nka 45 uvuye aho bari batuye. Rosalie Gicanda yarasabye umushoferi kubahungisha muri ibyo bihe by'amakuba. Perezida Kagame n'abandi bantu bari baturanye binjiye muri iyo modoka, mu gihe igihiriri cy'ababahigaga cyaturukaga ku wundi musozi gihita kirara mu byo bari batunze. Icyo gihe ngo basanze umwamikazi Nyanza mbere y'uko bafata inzira berekeza mu Mutara, aho naho ubwicanyi bw'abasanze bagahungira muri Uganda. Gicanda yavukiye Rwamagana mu 1928. Yakuze arangwa n'ikinyabupfura, ari nabyo ngo byatumye abengukwa n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Atoranywa mu bandi bakobwa abashimwe n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa, abantu bamwe barabyamaganye bavuga ko ari ishyano ko nta banyiginya bashakana, ndetse n'umugabekazi Kankazi we ntiyabishakaga kuko we yari yashimye umwakagarakazi, umukobwa witwaga Mukamutara wari umukobwa wa Sekaryongo ka Rwibishenga rwa Rwakagara. Kuko no mu bakobwa bane barimo na Gicanda bari bajyanywe ishyogwe mu isuzuma mu ngoro ye. Umugabekazi Kankazi we yashakaga ko umuhungu we Rudahigwa ahitamo Mukamutara, gusa umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa aramutsembera ahitiramo Gicanda kuko ari we wari wamunyuze muri abo bakobwa bose. Mu bakobwa bane mu gihugu hose bari bajyanywe mu isuzuma ishyogwe mu ngoro y'umugabekazi Kankazi, harimo Efrazi Kayirangwa, umwe mu banyiginya b'abamanuka yaje gushyingirwa Ruhongeka rwa Kayondo. Valeri Mukansoroza wo mu Batsobe waje kuba nyuma umugore wa Chef François Rusagara rwa Nyagasaza watwaraga Imvejuru. Rosari Mukamutara wa Sekaryongo rwa Rwibishenga rwa Rwakagara. Hanyuma hakaza Rosari Gicanda, umunyiginyakazi w'umuhebera, akaba kandi umukobwa wa Gatsinzi Maritini, ari nawe umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yari yashimye cyane. Muri abo bose aba ari we ahitamo nuko Gicanda ababaye umwamikazi. Ubwo u Rwanda rwahindukaga Repubulika, Gicanda yatangiye gucunaguzwa. Mu mwaka w'1961 Perezida Kayibanda Gerigora yamwirukanye mu Rukari Nyanza, maze ajya gutura i Butare mu karere ka Huye. Hari naho kuwa 1994 yiciwe. I Butare yabayeho mu buzima bworoheje, aho yabanaga n'umubyeyi we ndetse n'abandi bagore bake bamufashaga mu mirimo itandukanye. Ku itariki ya 1994 hagana saa 5 z'amanywa, abasirikare ba Yohanariyet na Pierre Bizimana binjiye mu rugo rw'umwamikazi Gicanda bamufatana n'abandi bagore batandatu babanaga, barabatwara ku mabwiriza yari yatanzwe na Kapiteni Ildefonse Nizeyimana wari ushinzwe ubutasi mu ishuri rya gisirikare ESO. Muri urwo rugo hasigaye umubyeyi wa Gicanda n'undi mukobwa wo kumwitaho kuko yari ageze mu zabukuru. Abo basirikare batwaye Gicanda n'abagore bari kumwe babajyana inyuma y'inzu ndangamurage y'u Rwanda barabarasa barapfa. Ntibyaciriye aho kuko nyuma abasirikare n'interahamwe bagarutse mu rugo rw'umwamikazi bagasahura ibintu ndetse bakanica umubyeyi wa Rosalie Gicanda ka kubabanye nawe. Bamwe mu babyeyi babanye n'uyu mwamikazi Gicanda bemeza ko yari umuntu mwiza, haba ku mubiri no ku mutima, agera kwicisha bugufi kudasanzwe. Umukecuru Mukandori Didasiana wabanye nawe mu kiganiro yagiranye na Igihe Dukesha iyi nkuru yagize ati: "Ndamukumbuye, yabivuze asuhuza umutima. Wabonaga ari Imana atari umwana w'umuntu. Yaterekaga amata akazimanira abantu bose atarobanuye." Uyu mukecuru yagarutse kwicisha bugufi kwa Gicanda, avuga ko yabanaga neza n'abandi bagore mu muryango remezo, dore ko yari umuyoboke ukomeye cyane wa Kiliziya Gatolika. Mukandori yavuze ko ikidasanzwe ku mwamikazi Gicanda ari uko yakundaga umugabo we byahebuje, kugeza ubwo yari yaranditse amazina ye ku irembo ngo uwinjiye iwe wese amwibuke. Mukagakombe Venance unaturanye urugo ku rundi naho Gicanda yari atuye Huye, nawe yavuze ko umwamikazi yari yihariye mu mico myiza ku buryo atumva icyo abamwishe bamuzizaga. Yari mwiza cyane, afite umutima wagutse. Ntiyari akwiye kwicwa urw'agashinyaguro ahubwo uko yaremwe kandi akicwa n'Abanyarwanda. Satani n'abazungu bazanye ivangura mu Banyarwanda barahemutse. Uwo ni Mukagakombe. Umwe mu bo mu muryango wa Gicanda utarifuze ko amazina yatangazwa, yavuze ko buri mwaka tariki ya 20 ategurwa misa yo gusabira umwamikazi n'abandi bo mu muryango we bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Umwamikazi muzeho byinshi kandi byiza cyane, ukuntu yakundaga abantu akabazimanira.
abaje bamugana atavangura twajyaga tugira misa ihere yo kumwibuka kandi n'ubu ngubu izakorwa. Ibigwi by'urukundo by'umwamikazi Gicanda byirahirwa n'uwamugezeho wese. Mu buhamya bwatanzwe na Perezida wa Repubulika nyakubahwa Paul Kagame mu mwaka wa 2017 avuga ko ku mateka y'ubuto bwe kuva afite imyaka 4 y'amavuko ubwo yatangiraga ubuzima bw'ubuhunzi yashimiye Gicanda nk'umwe bamufashije akabasha kurokoka. Ni ubuhamya bugaragara muri nimero 2944 y'ikinyamakuru Jeune Afrique sohotse kuwa 14/17/2017 yiswe Amabanga y'Ubuto bw'abakuru b'ibihugu barimo Perezida Kagame, Ali Bongo Ondimba, Umwami Mohamed wa gatandatu wa Maroc na Alpha Conde. Perezida Kagame avuga ko mbere y'uko u Rwanda rubona ubwigenge abahutu bari batuye ku misozi watambwe mu Ruhango aho umuryango wari utuye batangiye gutwika inzu ndetse banagirira nabo abatutsi bahatuye kandi babishyigikiwemo n'ubuyobozi bwariho. Icyo gihe umubyeyi wa Kagame yatangiye kubategura ngo bahunge maze hahita haza imodoka umushoferi wayashyikiriza uwo mubyeyi baruwa yavugaga ko atumwe n'umwamikazi Gicanda wari utuye Nyanza mu rugendo rw'iminota 45 uvuye aho bari batuye. Umwamikazi yari asabye uwo mubyeyi ko yabahungisha muri ibyo bihe by'amakuba. Perezida Kagame n'abantu bari baturanye binjiye muri iyo modoka mu gihe igihiriri cy'ababahigaga cyaturukaga ku wundi musozi kigahita kirara mu byo bari batunze. Icyo gihe ngo basanze umwamikazi Nyanza mbere y'uko berekeza mu Mutara, aho niho bavuye bahungira muri Uganda. Asteria Rutagambwa Bisinda ni umukobwa wa Kanamugire ka Bugingo Bugamba bareba mushikazi wa Semugaza mwene Kigeli wa gatatu Ndabarasa umwami w'u Rwanda abona abanyiginya babagaza. Nyina wa Asteria Rutagambwa Bisinda yari igikomangoma Mukakimanuka mwene Ntagwabira wa Rwangiro rwa Nyirindeko ya Yuhi wa kane Gahindiro umwami w'u Rwanda abona abanyiginya bo mu nzu y'Abahindiro abanyiginya b'Abahindiro. Kanamugire se wa Asteria Bisinda yavukanaga mu ndimwe na Gatsinzi Martini se umwamikazi w'u Rwanda Gicanda Rosalia. Asteria Rutagambwa Bisinda ni nyina wa Perezida wa Repubulika w'u Rwanda Paul Kagame, Kadeo Gratias Rutagambwa rwa Kamaya na Kakigenza cya rwa Kagara na Bega baba Kagara. Asteria Rutagambwa Bisinda wari waravutse mu mwaka w'1931 yitabye Imana ku itariki ya 22 ugushyingo mu mwaka w'1915 afite imyaka 84. Igihe umuryango we bahungaga u Rwanda mu mwaka w'1959 bari mu mugabekazi Kankazi, murumuna we Kabanyana, ibikomangoma bene Musinga ubwo n'abandi mu muryango we, umwamikazi yavuze ko we atahunga igihugu cye kuko we n'umugabo we umwami Mutara III Rudahigwa wari umaze amezi make atanze bakundaga u Rwanda kandi ko n'abanyarwanda bose bamukundaga. Gusa muri Jenoside yakorewe Abatutsi ku wa gatatu tariki ya 24/1994 niho bamwe mu bo yasigaranye nabo yizera cyane bamwubahutse bamwica urupfu rw'urubozo. Umwamikazi Gicanda ubaruhukiye mwima ya Nyanza ahatabarijwe umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa na Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Tubibutse ko tariki ya 13 Mutarama 1942 Rosalia Gicanda rwo yashyingiranwe n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Gusa tariki ya 25 Nyakanga 59 nibwo umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa wari warabatijwe Charles Wompieri yatanze apfa urupfu rutunguranye cyane. Hanyuma twongere tubibutse ko mu mwaka w'1961 ubwo hari inkubiri yo gushaka kwimakaza ubutegetsi bwa Repubulika aribwo wari Perezida w'u Rwanda icyo gihe Gregoire Kayibanda birukanye mu rukari umwamikazi Rosalia Gicanda mu rwego rwo kuzimanganya burundu ingoma ya cyami n'ibimenyetso byayo. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, Lieutenant Bizimana Pierre n'umusirikare muto witwa Aloyse Mazimpaka bahamijwe n'urukiko rwa gisirikare icyaha cyo kwica umwamikazi Rosalia Gicanda. Lieutenant Bizimana ahitwa akatirwa igihano cyo gupfa cyari cyemewe mu Rwanda icyo gihe, naho Mazimpaka akaterwa igifungo cya burundu. Tariki ya 6/5/2009 Kapiteni Ildefonse Nizeyimana wahoze akuriye ibiro by'ubutasi akaba yari n'umwe mu bahigwaga cyane ngo baryozwe ibyaha bya Jenoside yafatiwe i Kampala mu gihugu cya Uganda maze ashyikirizwa urukiko mpanabyaha rwa rwashyiriho u Rwanda rwakoreraga i Arusha muri Tanzania. Ya 19/10 mwaka wa 2012 ahamwa n'icyaha cyo gutanga itegeko ryo kwica umwamikazi Rosalia Gicanda kimwe n'ubundi bwicanyi bwakozwe muri Jenoside ahita akatirwa igifungo cya burundu. Umwamikazi Gicanda aruhukiye mwima ya Nyanza ahatabarijwe umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa na Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Buri mwaka tariki ya 20 hategurwa gahunda yo kwibuka umwamikazi Rosalia Gicanda itegurwa ku bufatanye bw'umuryango we n'ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu cy'ingoro ndangamurage z'u